Sabiri! Jesus! Sabiri we! Ah! Sabimana, tujye guhinga! Bamwe baramwitiranya abandi bakagenda bavuga ko ari we Mistutu waba waravukiye muri Amerika. Ariko se ubundi uyu muhungu ni muntu ki? Ubundi kugira ngo yitwe Kakajwi byakomotse cyangwa se yaryiyise kubera iki? Ese kuki akina mu buryo bumeze gutya nk'uko mwagiye mubibona imbere aho? Abenshi bakagenda banavuga ko ari inkende rwose ku bantu bashaka kumugaragaza ko uburyo ameze, uburyo agaragara ari inkende. Ibyo byose nibyo tuje kukubwira kuri uyu muhungu w'umunyarwanda akaba atuye muri Amerika. Byose ndaje mbive imuzi n'imuzingo, ariko sinagenda nabanje kukubwira ngo kora subscribe wowe ubanye natwe ku nshuro ya mbere, ubanza ukore aho ngaho ku ijambo ryanditseho subscribe, ubundi ukore kuri notification kugira ngo uko dusohoye ikiganiro ujye ubana natwe. Naho nje uri kumva kuri mikoro ni Teacher Mpero cyangwa se Teacher Hakika nk'uko bakunze kubivuga, naho njyewe ndi hano ku bwawe. Umwe mu baryoshya shusho cyangwa se mu baryoshya amwe mu makomedi agenda akinwa hano mu Rwanda, kuko ndakeka ko n'uwamurebye mu ugiye kugereranya ku ijana wasanga ijana ku ijana bose bararebye komedi ze kuva zitangiye ndetse kugera irangiye. Ndavuga ko bose komedi barebye bagiye bayifuza bitewe n'uko uyu musore azi kwagitinga neza kandi akaba azi no kuryoshya sinema. Ubundi amazina ye nyakuri yitwa Dusabimana Onesfor, akaba yaravukiye mu majyaruguru aho mu karere ka Musanze, akaza nyuma kwimukira muri Amerika bitewe n'ibibazo by'umuryango cyangwa se bitewe n'uko umuryango we wari ugiye kwimukirayo, aho yagiye rwose ubu akaba ari kuba muri leta ya Michigan cyangwa se mubazi muri Amerika ni leta imwe mu zigize United States cyangwa se nimwe muri leta zigize amaleta menshi agize Amerika. Ariko nyuma y'ibyo nago twagarukiye aho, ahubwo twashatse no kumenya ubundi ni umusore aho twaje kureba rwose muri status yiwe aho yagaragaje rwose ko akiri single. Abenshi bifuza kumenya ifoto ye, ariko iyo ugiye kureba mu mafoto yagiye ashyira hanze cyangwa se no ku mbuga ze nkoranyambaga, ngira ngo nta hantu na hamwe ushobora gusanga ifoto ye iri natirere cyangwa se we agaragara nk'uko waba wifuza kumubona mu maso ye. Ngira ngo abenshi ni nacyo bagiye bamukundira bitewe n'uko yagiye akoresha ibyo bita photo shoot, akaba yaragiye yifatira isura y'inkende ubundi akaba ariyo yakoresheje mu buryo bwo kugira ngo aryoshye komedi.
Ebi bintu muri komedi nyarwanda byo kwiyambika isura y'igisimba ntago tugiye tubimenyereye kuko abenshi tugaragaza impano zacu ziturimo ariko tutanyujije mu rugo buryo abanyarwanda bagiye batangara bati ese uyu muntu yaba yaravukiye mu Rwanda cyangwa se yavukiye hanze aza kwigishwa ikinyarwanda ariko amakuru dufite kandi twizeye nuko kakajwi yavukiye mu Rwanda mu 1997 aza kugenda muri Amerika mu 2018 aho namaze kubivuga ko yari yimutse ku mpamvu z'umuryango mu bigaragara byo twakoreyeho n'ubushakashatsi nuko ugenekereje imyaka ye rwose ntago ari myinshi nta nubwo yari yiyongera cyangwa se ngo yari yagwira ariko tugarutse ku mafuri ye ubundi ngo yize kuri groupe scolaire Rwinyange aho ni mu karere ka Musanze nk'uko twabivuze ariko aza gukomeza amashuri ye yisumbuye no kuri icyo kigo n'ubundi iyo ugiye muri biography we usoma neza cyangwa se ku bantu bazi gusoma usanga nta university irimo bityo natwe ntago twagiye tubihamya kuko twebwe tuvuga ibintu duhagazeho ijana ku ijana rero ibijyanye na university ntago twabashije kubona amakuru ahagije bityo tuvuga tuti university ntago ashobora kuba yari yayize kwihuse kandi iyo arimo arakina komedi ze hari uburyo atangiramo bw'umwihariko atangira ati nk'uko mubize ndacyari mushyashya muri Amerika ako kantu ni nako katumye yamamara bitewe n'uko imico yagendaga agaragaza uko abanyarwanda babayeho muri Amerika aho bagenda bafata imico yo mu Rwanda bakaba bashaka kuyigereranya n'iyo muri Amerika kandi abari imico nakwita ko itandukanye bitewe n'uko bajya bavuga mu Kinyarwanda ngo buri gahugu n'umuco wako we agerageza kugenda abihuza akagenda yereka abanyarwanda uko imico yo mu Rwanda yayadapta ari no muri Amerika ko burya ibyo twakora mu Rwanda no muri Amerika dushobora kubikoranya uyu mu comedian ngira ngo yigeze no gufungura YouTube channel ariko biza kurangira bamuhannye bitewe n'uko ngo yakoresheje amused content ariko burya ikimana yakuvuzeho ntacyo ntaho kijya uti ibyagenze bite rero ndaje nabyo bigarukeho ariko umwibutsa niba turakora subscribe gukora subscribe kuko iyi niyo channel uzajya ukuraho ibiganiro nk'ibi kugira ngo turusheho kumenya no gusobanukirwa kandi neza abazi ibigendanye na YouTube nibo babigusobanurira ukaba wabyumva neza kurushaho kuko ikintu bita diversity content nicyo yaje kuzira aho rwose channel ye bahise bamuha message ivuga iti your channel is not longer eligible to earn cyangwa se bishatse kuvuga ngo urubuga rwawe rwa YouTube ntago rukemerewe kwinjiza amafaranga bitewe n'amakosa wagaragaje iyo bamwite cyangwa se bamweretse yitwa used content cyangwa se ni video ziba zarakoreshejwe inshuro zirenze imwe kandi nta burenganzira zibifitiye ariko iyo bakubonye ntago bo bajya batuza rwose bahita baguhana
niba wifuza andi makuru nk'aya banza ukore subscribe kugira ngo uzajye ujyabona, cyangwa se andika muri comment utubwire uti uzadukorere ikiganiro kuri ibi bikurikira, nanjye bityo biranyorohereza nkagenda menya ibyo mukeneye. Ariko nanone mbashimira kubwo umuhate mugenda mungaragariza, ni nacyo gituma nanjye nagenda ncika intege, ahubwo mvuga nti reka ngerageze kubaha ibyo mfite byose, namwe mumpe amatwi yanyu ndetse n'amaso yanyu. Icyo mvuga kuri izi mikoro cyampera njyewe ibisanzwe na kagaruka cyangwa se mpora ahangaha, wowe stay in touch. Ye ni hakika Empire Channel ya mbere.